ikintu cyagaragaye nuko igoma habyutse imyigaragambyo uyu mupolisi umwe mu bapolisi bakomeye muri uyu mugi wa Goma arabasubiza inyuma agasa nkaho abereka ati haduya turutse hariya n'ibindi bice ariko nibavuga ngo haduya turutse hariya mumve ngo arimo arerekana he arerekana ku mupaka uyu w'u Rwanda abaturage barashaka irasana ryeruye bamwe bave mu nzira abandi basigaremo yewe baravuga bati niba mwaraje hanamwe mukaba mwiceye mureba ntacyo mukora mwatashye cyangwa mukarwana Kisekedi yashyize yemera ko agomba kugana na M23 ibyo yabyemereye ibujumbura ariko wakwibaza arabigeza iwabo ibi birimo biraba mu gihe hari indege ya Monisco ejo yarashwe Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera I Kigali iruhande rwahoze gare ya Kaki bahorohewe buri wese kuhagera hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye reka tubasuhuze inshuti bakunze ba Marwa Gasabo TV televiziyo yanyu mu biganiro bitandukanye muri aka kanya ku karubanda turamutse neza kandi namwe turizera ko mwaramutse neza ariko nanone tubafitiye amakuru ugende Samuel Mutungirehe tugiye kuvugana mu kanya na mugenzi wacu uri mu nzira yerekeza hayo makuru ari ayo makuru rero wambaza uti ateye ate cyangwa ameza ati muri aka kanya tuvugana murabizi ko muri iki cyumweru guhera kwa gatandatu mu Bujumbura hari inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa EAC bageze kuri batanu batari batandatu harimo gusaba mutaraje biga ku kibazo cyangwa se icyaba igisubizo ku kibazo kiri muri Kongo mu burasirazuba bwa Kongo aho imitwe ya irimo na M23 ikomeje guhungabanya umutekano hanyuma Kongo ikavuga ati uwo mutwe wa M23 wo urafashwa n'u Rwanda bityo n'u Rwanda rugomba guhagarika kuwufasha u Rwanda narwo ruti mwibuke ko namwe muri gufasha FDLR mugomba guhagarika ibiganiro n'imikoranire yose mwagirana hagataho biracyakomeje imwe mu myanzuro yafashwe murabyibuka ko twayibagijejeho harimo ibijyanye no guhagarika ibintu by'imirwano ndetse n'imitwe yitwaje intwaro yose iri muri Kongo igataha yituruka hanze ariko none hakaba n'umutwe wa M23 ibihugu bitandukanye cyangwa se na yase bakomeje kubabwira yuko umutwe wa M23 ari abakongomani bareke kubitiranya n'indi mitwe yose yabiva hanze bityo bagomba kugirana ibiganiro ndetse na President Tshisekedi na ubwe muribuka ko yemeye neza yuko bagomba kugirana ibiganiro kugira ngo ikibazo gihari kibonerwe umuti kandi n'abagize M23 nabo bashyize imbere yuko bagirana ibiganiro reka amakuru hari rero muri Goma nuko habyutse imyigaragambyo kandi hari n'abavuga ko iyi myigaragambyo ishobora kuba imaze iminsi ariko kuri uyu wa mbere imyigaragambyo irahari ndetse na mugenzi wacu ari mu nzira yerekezayo reka tumubaze ko bimeze mu buryo bwose buri bushoboke kugira ngo tuze kubageza aya makuru kaduhamagara mugenzi wacu Scovia yatumve naramutse neza madamu munyamakuru baramutse bwana muzungu zayi Nari ndiho nizunguriza na kagataro kanje ndebye muri telefone igendanwa ikomeye yababagabo baba batumereye nabi ndavuga abanyerondo mbona harimo imyigaragambyo ntese mama haraho kabaye imyigaragambyo iyo ntago yabura ngira ngo hari abantu baraza kwibaza turimo ndimo ndasatira kugira ngo tuze kuhagera mu minota mike tuze kumenya ngo nibiki birimo kuba ikintu cyagaragaye nuko igoma ni mu mugi wa Goma nyine ni muri Kongo habyutse imyigaragambyo abaturage bari mu muhanda icyo twavuga nuko kugeza ubu ngubu Goma nta kazi na kamwe gahari
zikafunzwe imodoka zimwe ziri mu muhanda zirimo zirangizwa abantu batera amabuye menshi polisi n'igisirikare barasaba abaturage gusubira inyuma n'ubundi societe civile ubushize yigaragambyaga irasa nkaho yabaye nge Scovia nk'umwe makuru nibajije se aba baturage barimo kwigaragambya byahuriranye ariko ejo bundi twabonaga Tshisekedi avugana n'uyo wengawo za EAC ameze nk'umubwira uti se ko mbona kabaye abaturage bagiye kwigaragambya ndakora iki undi nawe twumva aramubwiye ngo wakubahiriza ibyo rubanda rushaka niko ya video ivuga se ngo niko yamubwiraga ngo musubize ibyo abaturage basaba wese warabyumvise biravugwa ko ariyo magambo abanyamakuru bahegereye baravuga ayo magambo bati yamubwiye ayo magambo ikindi numvise nuko amubwiraga ati nta kingabo zanyu ziri hariya zikora inkuru zivugwa ariko nanone utapfa kwemeza ko ariko zari zimeze kuko urumva kuba yarabwiraga uriya musirikare w'umunyakenya ahagaranye na perezida wa Kenya yanga bikunda hari ibyo baganiraga ariko reka dusubire kuri iyi myigaragambyo yego iyi myigaragambyo irasaba ibintu bibiri barasaba ko ingabo za leta na MONUSCO zigira icyo zikora mu kurwanya uyu mutwe wa M23 icyo gihe rero urumva niba abaturage bigaragambya ari cyo basaba uyu munsi ku munsi wa mbere wari umunsi w'akazi hari abari bavuye kurangura hajyangwa biteguraga barimo baragira uyu mupolisi ngira ngo abantu baraza kumureba muri video nkoherereje afite akazi gakomeye icyo nabonye cyo uyu mupolisi yewe nigeze mpura nawe kera Goma tukihagera n'umwe mu bapolisi bakomeye muri uyu mujyi wa Goma sinzi niba wenda bataramuhaye izindi nshingano ariko icyo gihe ngira ngo ni wari ushinzwe umutekano ni wari ushinzwe iriya polisi y'umujyi wa Goma nubwo nuza kubireba arabasubiza inyuma ariko akababwira abantu baze gukurikira iyo video bitonze bumva amagambo arimo akoresha agasa nk'aho abereka ati haduye aturutse hariya n'ibindi bice ariko nibavuga ngo haduye aturutse hariya mwumve ngo arimo arerekana he arerekana ku mupaka uyu w'u Rwanda n'ibindi bintu byinshi rero nuvuga ngo iyo myigaragambyo irimo kuba ndavuze ngo reka ne kuguma kwicara i Kigali harabura igihe gito ngo tuhagere tuze kureba niba iki bihari ese burira hameze hate ese mu gitondo bizabyuka n'ubundi myigaragambyo ikomeje ubucuruzi burakomeza gufungwa ese niba iyi myigaragambyo ibaye nanone kanongere mvuge ngo imyanzuro ya Bujumbura twari tumaze igihe tuvuga Rwanda na Nairobi imyanzuro ya Bujumbura yaje inemeza ko hagomba gukurikizwa imyanzuro yaho hose twari tuvuze yabanje nayo irasaba ko hagomba kubahizwa ayo masezerano ya mbere banakavuga ko hiyongera n'ingabo mu gihe abaturage bo bavuga ngo nizihari nizikore cyangwa zitahe abaturage barashaka irasana ryeruye bamwe bave mu nzira abandi basigaremo bo baravuga bati niba mwaraje hanamwe mukaba mwiceye mureba ntacyo mukora mwatashye cyangwa mukarwana ariko nuza no kureba itangazo rya leta ya Kongo niba mwaribonye minisitiri w'ubanyi n'amahanga yasohoye naribonye umuntu ari impaye ntabwo nigeze ndireba kuri ntuza iri official ya leta niba ari iri atangaza ari ukuri na warasa nkaho barasa nkaho baka ibisobanuro kuri misiyo y'izi ngabo zagiye gukora iki yego urabona ko abantu basa nkaho muri atangaza arasa nkaho nawe atamenye icyo iriya misiyo zagiye gukora ikindi arasa nkaho yavugaga ko inama yabereye Bujumbura barimo bareba kuri ariya masezerano ariko bakavuga ngo M23 ntiyubahirije ibyo ariya masezerano akora yagombaga gukorwa aho kwibaza hari abandi bayubahirije ngo M23 yiba yarasigaye cyangwa bose nta n'umwe wayubahirije mu gihe yo uhubwo yahoraga ivuga uti twe turagerageza gutera intambwe ariko turabona wo nta ntambwe ihari nta n'ubushake ariko hariya bavuga ko bavuye nabo abandi bavuga ko batahavuye ari ikinamico kuko niba mubyibuka abantu baravuga ngo batangiye bavuga ingabo za East Africa ziri mu ruhande rumwe na M23 niba koko ari byo rero ni ikibazo mbese niba M23 niba ivuga ngo yatanze cya kigo cya Rumangabo ubwo se yagitanze mu ikinamico niko bivugwa kandi birashoboka ko babikora batyo cyangwa bakaba baragitanze mu buryo bunyabwo ikindi nanone umuntu yakwibaza ibi birimo biraba mu gihe hari indege ya MONUSCO ejo yarashwe
nijo nimugoroba indege yararashwe igera ku kibuga igoma yaka nayo yakomeretse kwa kundi indege nyine zagize ikibazo barazimya iranaparika ku ruhande ntago yaguye mu kibuga neza bivuga ko hari n'umusirikare wa Monisco waguyemo n'undi wakomeretse ariko ntibavuga umubare w'abari bari bavuga ko yarasiwe mu misozi ya Nyiragongo iyi misozi isasaho ryaturutse uko umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika numvise abisobanura n'abandi bavuga ko iyo misozi kugeza ubu ngubu irimo ingabo za leta na FDLR M23 yo ntagira afata icyo gice ubwo bigaca amarenga y'uwayirashe umunyamakuru avuga ko kugeza ubu Monisco itaravuga uwayirashe nta tangazo rirasohoka rya Madame Keita Bintu bivuga uko byagenze ariko ndashaka ibyo byose mbizanye kugira ngo abantu bumve akavuyo n'ibibazo biri hari ibyo byose kandi uko birimo kuba birashyira abaturage mu kaga mbere yo gushyira abanyapolitiki kuko abasirikare bafite impamvu zabo barwana bo bari mu ntambara Kisekeda afite impamvu atari birukane Monisco na East Africa ba East Africa nabo bafite impamvu zo kuza bose nubwo bazavuga ngo baje kurengera umuturage ariko birangira urwo ruhuri rw'ibihuriranye byose biratwara ubuzima bw'abanyekongo aho Kisekeda ari bwumva abaturage icyo bamusaba cyangwa aragenda yumva ahubwo abo bahanganye mu biganiro ndimo ndatekereza ko abaturage nibo ubundi bibaye byiza abanyapolitiki bakayibumva abaturage ariko nanone iyo bagarutse mu nyungu zabo abaturage bafite imbaraga se ziruti za East Africa abaturage n'uburenganzira bwabo bashobora kugira imbaraga ziruta abo bose ariko biraterwa n'uburyo bari busubizwe inyuma nibura umupolisi atangiye kubasubizayo kuriya mukanya nibanga bakabarasaho mukanya nibanga bakazana bya imodoka birimo amazi aryana birasi ikigaragaza yuko abaturage batereye icyizere aba bakinira hejuru bose urumva bo barimo baravuga bati niba leta yatabaye yananiwe gutabara ikazana abaturanyi bo batuje kutumarira iki ubundi kibazo nanjye ni naho nakabaye nibaza leta niba ivuga iti nimudutabare bakabatabara baba batabaye gukora iki kugeza ubu nkuko kuva na kera ziriya ngabo z'ikijyayo abantu barakibaza intuza inyandiko mvugo isobanura icyo bazakora n'uko gikorwa mu gihe itangazo rivuye Bujumbura navuga ko hiyongeramo abagande n'abasudani yepfo ntabwo abantu barabona itangazo risobanura ikizingabo zizakora ikizireka iki zite iki kiramutse kitabaye hakorwa iki ku buryo abantu iyo mirongo migari bayisoma niho hasa nkaho hari urujije abantu barimo kwibaza ubundi amatangazo ya mbere avuga ko iyi mitwe niramuka igomba gutaha itari y'abakongomani igomba gutaha nidataha izaraswaho uyu wa M23 nutajya mu birindiro byawo nawo uzaraswaho hagati aho hahezemo hagati abaturage bati mwarashe ko imbunda muzifite ibi sinzi niba kuvuga ngo niko bizagenda ntabwo nzi niba bagomba kuraswa baravuze ngo hazakoreshwa izindi mbaraga imbaraga zirenze ibiganiro sinzi izindi zarizo izo zindi mbaraga ntibatubwira izarizo kuko ubu ntiturazibona babaye barazivuze twakawe tumenye icyabaye kandi ubwo mwumva ubwo inyeshyamba nazo zirakameza hejuru iriya hejuru ya Sake isaha iyo ari yose hatabaye indi mpamvu ku mpamvu zabo bashobora gufata ibindi bice ejo bundi ngira ngo abantu babonye umusenateri wo muri sena ya Amerika arimo avuga tukurikije ibi bice z'inyeshyamba zimaze gufata bizagora leta ya Congo kubyisubiza mu buryo busanzwe kubyisubiza niho uvuga ngo gutsindiza ingabo bakabyisubiza bo ubwabo ananavuga rya jambo abantu benshi batinye kuvuga bananga ko ryumvikana na M23 iyo bayivuzeho wumva idashaka kumva icyo kintu kivuga ko kivu yaba igihugu aravuga ati niba abahe stati ati niba aribyo byazana amahoro ariko abaturage babona amahoro arabivuga nyine atyo nanjye navuga ngo icyazana amahoro ni iki ngo abari cyo abantu bakora ariko nta perezida ubaho ushobora kwamburwa ndavuga nti nta muperezida ubaho ushobora kwemera gutwarwa na santimetero y'ubutaka bwe ariko ibyo ngibyo niko byavuzwe ikindi nuko inkuru ihari nk'uko twari twabibabwiye n'ubushize ibikoresho bya gisirikare byinshi birimo gutwarwa noneho gukambika ibukavu nyuma yaho M23 isatiri yahitwa Isake ikindi nyine ako kavuyo kose gahari n'ibindi ntabwo umuntu yabura kwibaza ngo biraza gutanga ikihe gisubizo ese harabizihe mpinduka ibyo birimo biraba mu gihe Kongo itegereje n'amatora
abantu bakurikira itangazamakuru rya Kongo barabibona ko gutanga amakarita n'ibindi bikomeje mu bindi bicukuye hibi birimo kuberamo imirwano. Uyu mupolisi gukomeza kwereka abaturage ko haduye ari uruhande ashobora kuvumbukamo rw'u Rwanda, byo ntago bishyira abakongomani kuhora bijundika ko umunyarwanda ari umwanzi wawo. Nge na nubwo ibyo ari byo nyifata nk'ikibazo, niba yabonaga ari cyo kintu cyatuma bamwumva bakareka gukora ibyo bikorwa byangiza ibikorwa remezo n'ibindi, ntabwo biri buvuze kuba ikindi ishu. Ariko ashobora no kuvuga ati yaturuka hariho hose, kuko aravuga ati haduye hari hose yaturuka, kandi koko nk'abantu bari mu ntambara kwirundira hamwe ni ibihe bitari byo. Icya kabiri, igihugu intara iyobowe n'igisirikare iri mu bihe bidasanzwe, imyigaragambyo bitemewe kubera ko babanga ko abo bantu bigaragambya umwanzi yabashyira mu kaga, bigaragambya ari urasamo igisasu bari abantu bashira ari benshi. Abaye nanone ikindi ari ukugira ngo haboneke ituze, ntiyapfa kuboneka mu bihe bidasanzwe, ubundi imyigaragambyo yari ikwiye kubitaho. Ariko nyaho nk'uko abantu babibonye ku mashusho, babibona ku mashusho amwe n'amwe yagiye aza ku mbuga nkoranyambaga, amabuye yukuriye goma imeze. Hari abanyamakuru batandukanye urabizi mu gihe cy'intambara kuri site hari igihe haturuka amakuru atandukanye bavuga ko imyigaragambyo ishobora kuba yaratangiye no kuwa gatanu, ubwo bumvaga ko hari igitekerezo cy'uko abakuru b'ibihugu bahamagajwe i Bujumbura. Yego, basabaga ko abayobozi bagomba gutanga umwanzuro kuri iki kibazo cya M23, kandi ko M23 ni ikibazo bashaka ko bagomba gutanga igisubizo, barayirwanya bayirimbure, barayireka se bagiye kumvikana nayo, kuko hatanga umurongo, kuko abantu basa nkaho barambiwe guhora mu ntambara batazi umunsi zizarangirira. Nicyo gisa nkaho rero cyaje kuba ikibazo, iyo myigaragambyo irabaye irarangira, hatangira indi irarangira, ariko byose ubona ko nta gisubizo. Ikindi cya kabiri ni uko tuza gukomeza kugorwa no kubona amashusho n'amakuru nyirizina, kuko n'abanyamakuru bari muri Goma mu myigaragambyo y'ubushengera ngo murabyibuka bahagiriye akaga gakomeye. Hari amakuru avuga ko hari n'abafunzwe, abandi bakirukanka nyine bagahunga, n'uhari nawe akoresha ubundi buryo atagaragara mu ruhame. Urumva rero ko ikibazo cyo kiracyakomeje kuba ikibazo, ariko ubwo twabwira abadukurikiye ko ntibarambirwe, umuntu araza gushaka ahantu ashobora kubona amashusho mu by'ukuri uko biri kose, iyo muri iki gice cya Goma cyangwa amakuru y'ingenzi. Niyo mpamvu ndimo mpasatira kugira ngo urabona inkuru kuzava igoma ikambuka Rubavu ikamanuka Musanze ikaza mu makorosi ya Buranga kugera ku Nyabugogo kuzazamuka ikaza ku kazi bya bitinze, icyo gihe genda banayibahaye. Ubu burakari bw'uru rubyiruko kari rwo rwinshi rwiganjemo aho suko rwabonye mu myanzuro iyi nama y'i Bujumbura hatajemo icyo vuga ngo barase kuri yera mitwe, ahubwo bakabona haracyarimo ijambo ibiganiro nibyo byari bitumije aba perezida bageze kuri bangahe. Ibiganiro by'i Rwanda ntago byavuzwe, ibya Nairobi ntibyavuzwe, bashobora kuba hari wenda bavuze ati kuki bikiri ibiganiro mu gihe twakabaye twumva ngo igikorwa kigiye gutangira. Urumva sinzi niba urubyiruko rwishimiye intambara, ariko icyo rwifuza mu by'ukuri rurambiwe ibiganiro, ababyitabira bakaganira basubira mu biro byabo bakarara mu mazu yabo mazima, ariko uru rubyiruko n'abandi banyagihugu barara bahunga, barara baraswa, barara muri iyo mitwe ibica, abandi bari mu nkambi, abandi bataye ibyabo, uburakari bwabo bavuga ngo bufite ishingiro. Ariko nanone wakwibaza leta yabafashije iki kugira ngo uburakari bwabo bucube, ibaho umurongo w'ikigiye kuba n'icyo bagenderaho. Ubundi aho niho hasigara hari icyo umuntu yabyibazaho. None iri tangazo rya leta ya Kongo ryasohowe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga Rutundura, byo wabonye riravuga iki? Harimo iby'uko nyine hagikomeje bya biganiro kugenda hubahizwe by'impande zombi, yaba ari ibyasinyiwe i Rwanda, ibyasinyiwe i Nairobi. Icyo rero nicyo wenda nge ntekereza ko uru rubyiruko rukeneye ibisobanuro, bakababwira bati rero twamaze kwemeza ibi, turabikora mu gihe kingana gitya, namwe muduhe igihe reka twubahirize ibi, ngira ngo hari byinshi uko biri kose kadutegereze mu mugoroba, haraba hari andi makuru ashobora kuba avuga ku bijyanye n'imyigaragambyo n'ibi bikorwa. Ariko nubwo bwose bimeze gutyo, perezida wa Kongo nawe ubwe ngo amakuru yavuye i Bujumbura nuko agiye gushyira hasi akemera ibiganiro na M23 mu gihe ubona abaturage badashaka ibyo bindi by'ibiganiro bikomeza gukorwa. Ibyo kuko ntaho bigaragara mu itangazo.
ryavuye Bujumbura n'ibyavugirwagaho. Oya na n'umunyamabanga muri ministeri y'ubanyuma n'amahanga w'u Rwanda nawe yavuze ati Kongo ya Tshisekedi yashyize yemera ko agomba kugana na M23. Ibyo yabyemereye I Bujumbura. Ariko wakwibaza arabigeza iwabo. Sinzi niba ururimi rukirubari rwarundi. Ese aratinyuka hagarara imbere y'inteko nshingamategeko yatoye ko abantu ari ibyihebe none uhabwira ati mushyire hasi agapira tuvugane n'ibyihebe ari ibirindurate kuri iryo jambo ubundi aho niho hari ikibazo hari umurongo bafashe kuhindura biragenda bite aremera uhindure mu buryo bumworoheye ijambo ry'umukuru w'igihugu rahora ari ryo nyambere niyo nteko yakicarika bihindura nyine cyo ubundi aho niho dushaka kureba aremera ko bihinduka Reka tubitegereze noneho niba ariko yabyemeye n'iriya myigaragambya araza kuyisubiza inyuma araza kubaho umurongo wo kugenderaho n'ibindi bikorwa bitandukanye. Reka tugushimire twe kugukerereza ukomeze uturebere udasanga wenda hari urundi rwego nanone igezeho rukaba rwaducika. Sawa. Murakoze. Ngira ngo murakomeza mukurikira amakuru yacu mu buryo butandukanye ibishya byose byaza kuboneka muri iyi myigaragambyo turakomeza tubibagezeho. Amakuru yacu nakagaruka kandi bishya birahora biza ngende Samuel mutungirehe mukomeze mugira umunsi mwiza Boye là il faut la gêne ça la voilà bon là pour se bloquer le site vous allez vous faire bloquer et ce gars il est là pour manifester mais au carré il est là de Goma, leo ni lundi, première journée ville morte hapa. Ville morte leo Goma, ni route ya Katindo na fungiwa deja. Courage kwa population ya Goma, il faut que je libère vraiment. Courage, c'est bon. Ville ya Goma, Katoi, Majengo côté hakuna tena njia sahi. Courage. Courage, courage. Hey, I'm sorry, my mom.
unafunga barabara. Tumeacha barabara. Mimi nauliza. Kama adui anakuja hapa, hii njia mnafunga hivi. Elevation inaweza kupita namna gani? Amone kama hizi tena mama adui kwa nataka kubaitilize hiyo. Mnafunga barabara. Mentina kama sie tunataka kuintervenir kwenye adui anatokea. Gari inaweza pita wapi? Mfungue njia. Ture ya se. Sikuwa ya se vie. Basaba ni warani. Hakende na front. Basale ya se bakende na front. Mwenye karaya mwenye. Eh se kota. Bakende na front. Eh se ifale bakende na front. Bakota. Soki bongo te vie. Toko tika la gana pala pala. Yokani. Toyo kyo mkonzi. Barenze la nete. Ok. Toko barenze la te. Me fo bakende na front. Ok. Franchement, nous sommes ensemble. Nous sommes ensemble. Les alliés et le Tomboka. Il faut tout baliser. Ese mungu mnasikia? Ndio mzee. Mufungule njia ipermettre kama kuko intervention service de sécurité fanye manifestation. Na gouverneur bana baambia hivi. Kuna comprendre que muko pamoja na inchi yenu. Ndio. Unapenda inchi yenu. Ndio. Mais adui Kanisa Banyamurenge inaanguka inaua watu. Grupe watu wanakufa mkanisa Banyamurenge. Kanisa Banyamurenge imeanguka grupe. Kanisa Banyamurenge imeanguka. Kanisa Banyamurenge imeua watu. Kanisa Banyamurenge imeangukia ku watu mure mkanisa. Kanisa Banyamurenge imeua watu. Kanisa Banyamurenge imeua watu grupe. Nisharibu watu washakufa. Kanisa Banyamurenge imeangukia ku population. Kanisa imeanguka Banyamurenge hapa kubibunga Goma.